Muraho neza nongeye kukwakira kandi guhaye ikaze kuri Anne TV show. Aha turi ni mu karere ka Gasabo, tuje ku itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi, intara ya Elayon, ku itorero rya Kabuye. Tuje mu gitaramo cya korali yaho Heritier du Ciel yari yateguye. Ndagusaba kuntiza amaso ndetse untize n'amatwi, ubundi nkugezeho ibyabereye kuri iri torero. Data mwiza, Imana nziza, Imana idukunda, urera kiranuka, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Duciye bugufi, tugandagaje mu ibanga ry'uyu musozi, turashonje uduhaze, dufite inyota utumara inyota, turakeye udutungishe. Ubukene buruta ubundi mu buzima ni ukutagira Mwuka Wera, uduhaze Mwuka Wera, udutandukanye n'ibyo wanga kandi dukunda ibyo ukunda. Amatwi yacu yumve, imitima yumvire. Buri wese uri aha ngaha umuhe umugisha wawe kandi umugambi wawe ugerweho. Ubushake bwawe abe ari bwo buba, ubwami bwawe bwimike mu mitima yacu. Buri wese ugira icyo avuga ntaba ari we, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Haguruka abanzi bawe batatane Imana, itamurure icyubahiro kibi cyawe iteka ryose, mu izina rya Yesu. Amen. Arakoze cyane mushiki wacu Letitia, mwicare mugwe neza.
ijuru nawe nawe urahebuje mwami tugushyize hejuru Maria we idatukusimani byinshingano urarengeye urabizi nawe ukuntu wabaye muraba Maria ese niba utakuzi mu rujyamurwa w'imbagadara none Maria nigute wabitinyutse kugira ubutwari bwo kugera muri iri teraniro yewe uranatinyuka wegera Mesiya w'Imana Maria asawe acha Maria wewe ni ayekutubu wajua kabisa maisha yako ulivyojinajisi sasa nashangaa ulivyoweza na kupata ujasiri kufika mahali hapa anakusogelea Mesiya mtakatifu Maria haufai kabisa ayo niyo magambo Maria yabwiwe wamusi aliyekubirenge bya Yesu mu by'ukuri ayo magambo yaramutoretse ariko ntiyamushimeke kuko muri we yarafite ishimwe ry'ishimwe kubw'icyo Mesiya yaraherutse kumukorera ubwo rubanda bamuzanaga imbere ya Mesiya batuye tumufasha mbere acumura kandi igicumuro cye igicumuro cye gihanisha urwo gupfa ngaho Mesiya nategeke tumutera amabuye ariko isoza Mesiya yanditse ngo Maria ntagapfe Maria ntabeho imbere mu mutima we Maria ati icyababwira aho Mesiya yanguye ineza yangiriye yamenaguye umutima nicyo gituma agacupa k'amavuta umwamenaguriye imbere ye maze mukarabye ibirenge n'ayo mavuta umutima wanjye ushima Yesu arakiza Maria akukatisha tamaa na chochote maana alijua nini alichotendewa alipoyatafakari yale mapepo saba yalivyomtesa siku miaka ile yote akajiuliza moyoni isingekuwa huyu Yesu aliyemhurumia angekuwa wapi nafsi yake Maria ikashawa shukrani na sifa kwake Yesu aliyemkomboa ndani moyoni Maria akasema raiti wangelijua alikonitoa Mesiya wema alonitendea ni wa kushangaza sana ishara ya chupa la mafuta ili nivunje kwa kunyenyekea mbele zake kisha nioshe miguu yake kwa ya mafuta moyo wangu msifu Yesu yamponya imbere umutima we Maria ati icyababwira aho Mesiya yanguye ineza yangiriye amenaguye umutima icyo gituma agacupa k'amavuta umwamenaguriye imbere ye maze mukarabye
ibirenge n'ayo mavuta mutima wanjye ushime Yesu arakiza nongeye kukwakira kandi ngwaye ikaze kuri Ann TV show. Aha turi ni mu karere ka Gasabo, turi ku itorero rya Kabuye, intara ya Elayono, ni itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi. Twaje tuje mu gitaramo cyateguwe na korali yaho. Imana afite ituro ryo kuyishima.
bari bafite igitaramo cyo kuba batera inkunga itorero ryabo muri rusange, mu buryo bwo kuba bakubaka urusengero runini rwicaramo abantu benshi, ku buryo nta bantu bicara hanze cyangwa wenda ngo bashobore kuba basengera hanze. Ni igitaramo cyari kirimo abantu benshi cyane bagiye baturuka mu mpande zigiye zitandukanye z'uyu mujyi wa Kigali. Harimo abantu baturutse za Ruhango, harimo abantu baturutse za Musanze. Ni igitaramo wabonaga koko cyitabiriwe n'ingeri zose, yaba abana bato, abakecuru, urubyiruko. Muri make wabonaga ko hari abantu benshi. Ntago bari bateguye igitaramo cyo kuba batera itorero inkunga mu buryo bwo kubaka urusengero. Hari harimo no kuba wenda bakora cyangwa bahabwa inkunga yo kuba bagura ibikoresho, ndavuga ibyuma bakoresha mu murimo w'ivugabutumwa. Ni ibikorwa bibiri bibumbiye hamwe bari bateguye kugira ngo babashe kugeza ubutumwa kuri. Bagiye batumira amakorali agiye atandukanye. Hari korali Ambassadors of Christ, ni korali ikunzwe mu itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi, ndetse n'abatari Abadiventiste ni korali bakunda, yaba hanze y'u Rwanda ndetse twavuga ko ari hafi isi yose, dore ko ejo bundi baherutse kuva mu gihugu cya Uganda aho bari bagiye kuvuga ubutumwa. Aka kanya twakiriye umutumirwa, agiye gutangira atwibwira, ubundi tukomeze ikiganiro cyacu. Uraho neza? Uraho? Amakuru Ni meza. Nitwa Natasha Uwase, ndirimba muri Ambassadors of Christ Choir, barizwa ku itorero rya Kigali English Church. Nejejwe cyane no kuba ndi hano muri iki gitaramo uyu munsi. Urakoze cyane. Ambassadors of Christ ni korali twageze hano batubwira ko mwatangiranye nabo kuva mu gitondo. Urabona ko n'igitaramo kigikomeje. Wabwira nk'umuntu utabasha kuza muri iki gitaramo uhereye mu gitondo kugeza ubu ngubu, ese byari byifashe gute? Akoze byari byiza. Kuri itorero hariho abantu benshi bitewe n'uko batubwiye ko bafunze churches zizengurutse hano, bivuga ko bose baza bagahurira hano. Rero twasanze bose bafite ubwuzu, nubwo bari benshi batabasha kwakirwa, hari n'abandi bari hanze, ariko twagira ibihe byiza, twagize amateraniro meza, ubonaga ko abantu bafite inzara n'inyota yo kumva ijambo ry'Imana. Ambassadors of Christ ni korali ngira ngo kwisanga ahantu iri wumva ari umunezero urenze, cyangwa se wumva ari ibintu birenze. Ese ubona ari irihe banga? Navuga ko ari gusenga. Umuntu utaba muri korali ashobora kutabimenya, ariko korali ibeshwaho n'amasengesho. Korali yacu ibeshwaho n'amasengesho, yaba yacu yaba n'ay'abadukunda. Ubona no gushima umuntu wese udusengera, korali iyo ari yo yose uretse n'iyacu, kuko umurimo dukora ntabwo ari uwacu, ndetse ni n'umurimo ugoye cyane. Ejo bundi duherutse Uganda muri iyi weekend ishize, tugenda amasaha hafi 10 n'angahe. Yabiruhije kandi bigasaba ko n'ubundi ukomeza kubikora. Ni umurimo ugoye, ariko ni umurimo w'Imana. Tubeshejweho n'amasengesho, tubeshejweho no gukomeza gukora ubushake bw'Imana, kandi n'Imana yatangije urugendo, nzi ko izanarukomeza kugeza igihe izabona ko igezaho umugambi wayo ushaka. Natasha, bamwe mu bantu bakurikira korali Ambassadors of Christ cyangwa bakurikira Junior Ambassadors of Christ bamenyere ko bakubonaga muri Junior Ambassadors. Uyu munsi wa none uri muri Ambassadors Senior, niko navuga, cyangwa Ambassadors of Christ. Ese nka Junior ko tudaheruka kubona upakomingamo, waba warabasezereye, waragiye muri korali nkuru, aho ngo waduhaho amakuru
tukumva uko bimeze. Junior na Senior byose nikora rimwe ariko habaho video zirimo Junior gusa zirimo Senior gusa hari zo tuba twavanze ntabwo ndava muri Junior nayo nyirimo Junior na Senior zombi nziririmbamo ndetse ko hari igihe umwanya ubura cyane bitewe nuko Senior nayo igira gahunda nyinshi Junior nayo ikagira gahunda nyinshi bikaba bitakunda ko uzibonekamo zombi niyo mpamvu yonyine naho undi na Junior aracyayirimo. Turagushimiye twerekeza ku musozo n'iki wabwira abantu baje muri iki gitaramo cyangwa se abatabashije kuhagera. Icyo nabwira babashije kuza Imana ibahe umugisha kuko nkuko batubwiye impamvu y'igitaramo ntabwo ari ukugira ngo tuze dushimbaze Imana gusa nubwo nabyo ari byiza ariko harimo no gutera inkunga itorero ry'ahangaha ndetse n'abantu barigize bavuye mu yandi matorero menshi atandukanye. Imana ibahe umugisha bagerageje kugira icyo batanga binashobotse mushobora no kuba hano aho bashobora gutanga nabo bari gukurikira ko bisari igikorwa nubwo kidasaba amafaranga menshi ariko ni igikorwa cyagutse cyo kwagura urusengero cyo kugura equipment hanyuma batabashije kuza Imana izabashoboza kuza mu bindi bitaramo. Urakoze cyane turagushimiye kandi Imana iguhe umugisha. Namwe umugisha cyane. Ndagushimiye wowe ukomeza kunkurikira kuri Ann TV show. Ushobora kuba wadusanga kuri Instagram, Facebook ndetse na YouTube channel yanjye yitwa Ann TV show. Contact ushobora kuba wankenera mu buryo bwo kugira inama cyangwa se no kuba wantumira mu bitaramo bigiye bitandukanye uba wateguye. Nimero yanjye ni 078 079 39 81. Shalom, Imana ibahire.